Hey, what's up, what's up? Mbanje kubasuhuza. So, uyu munsi tugarutse kuvuga, uyu munsi ngarutse kubatamo agafilimi gasanzwe, agafilimi kariho ariko karimo na action. So aka gafilimi ni agafilimi kasohowe na Sagrada Premiere aka gaseason so aka gafilimi ndakubwira ko aka gafilimi kararyoshye. Icyo usabwa ni ukukareba, aka gafilimi kararyoshye. Ngiye kukwereka uburyo burenze butatu wabonamo iyi filime. So wowe icyo usabwa, banza ukande subscribe, ikindi unalikinge video. Uburyo bwa mbere wabonamo iyi filimi ni uburyo bw'ama website. Hari ama website menshi acaho filimi, hari ama website menshi acaho filimi ku buntu, ariko wowe ushobora kuba utayazi, ariko arahari. Hari ama website acaho movie ku buntu, uragenda ukadownloadinga. Icyo usabwa ni ukuba ufite aka wireless cyangwa se ufite utumega twawe, ubundi ukagenda ukadownloadinga, biba ari free. Website, reka mbatemo utu website nka tubiri wakora iyi filime. Website ya mbere ni website yitwa agasobanuyelive.com. Agasobanuyelive.com, iyi website gukuraho, kudownloadingaho ni ubuntu, icyo usabwa ni bya bindi n'ibisanzwe, na ka kawifi kawe. Ikindi ni ubuntu, ni ubuntu, ni free, it's a free. Genda udownloadinge, ni ubuntu. Ikindi ku bantu muba mushaka amalink no kuri WhatsApp, kuri WhatsApp naho wanyandikira hano muri za zindi 0795386483. Reka nzisubiremo: 0795386483. Nyandikira nkutemo. So it's a free bro. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe na like kuri iyi video, ubundi ibindi tukabijyanamo neza. Wane ibintu ni wane, nta mutima mubi bro. So ciao ciao, tuzakomeza tubana mu zindi bro.